ikiganiro ndi nare y'umugara ndi ngwe yakara kirutanja mukwa n'imiti mingamba zamishije imituku rutamaza akagaruka sinigeze mugiye twenda kwenda hamye ndi cyogera ndi ishyaka bagisubiramo ndi umugabo umwe Imana yahaye nyinya kumandi gakubita amarembo nibiburiramo bategarase narasobanutse bamereza inzoga mu gacuma bati nawe so noke nubwo munyibutse kubera yuko maze kubataramira ubu ikigezweho ni inkera Ariko hasi wabayute kuburi wababa
nanjye nahita yese ko kuko abyara bamise ko simvuga makosa ya kubera iki wasiwe mugaba tamu mugore ngwa mwimyicupa mugaba w'ubugabo chimara gusa chimoti ako ako chigorja